murakaza neza kubumenyi ya CCTV. Reka turebere hamwe akandi gakoryo, akandi gatike, uburyo mashini yawe wari ugiye kuinstallamo operating system, yenda ukaba wasanga hard disk yawe ntibasha, yihinduye format, yahinduye format, ni ukuvuga ngo ikaba muri format yari isanzwe irimo ikajya mu yindi. Ariyo mpamvu hano tuhuye n'ikosa, tukahita tubona hari ereri. Iyi ereri turi kutwereka ahangaha, hano dufite hard disk, hari akangaka ni dutoya cyane, partition 1, akako ni unallocated, ntikagaragara, wagasharinga kugira ngo ukagira ni kugira ngo kabe kaza kugaragara. Tukakomeza tukagenda tukareba volume nini, reka tube ko operating system yacu twashaka kuyishyira kuri local disk D driver 0 partition 3. Kugira ngo tuyashyire rero batubwiye ngo hano batwongeye kubona ko arereri yabayemo, tujye kureba impamvu tutagomba kuhajya. Tukore refresh. Windows cannot be installed on the driver 0 partition 3 because of what? Reka turebe impamvu tutagomba kuhajya. Windows cannot be installed to this to disk. The selected disk is of the GPT partition style. Ngo muri format ya GPT. Rekare tere uryo twahindura ino hard disk yacu gahinduka ikaiva muri GPT ikajya muri MBP. MB BR. MB MB R. Niyo format yemewe kuri iyo format. Ni gute rero twahindura muri iyo format. Vice versa. Reka tere turebe ubu nta kindi twakora, ntabwo twarenga ngo twinstalle operating system kuri machine. Ikindi cyasabwa ni uko twafata zino maharoko disk yose tukayiformata, tukongera tugakretinga bundi bushyashya. Ariko nanone ishobora kutavamo muri uburyo bwa GPT, bigasaba ko dukoresha ubu buryo. Uburyo rero tugiye gukoresha, hari uburyo bwinshi bwo gukoresha uyikora muri ubu buryo bwa GPT. Ubwo tugiye ngiye kubereka aka kanya ni ubujyanye n'uburyo twakoreshamo, tugakoreshamo icyo bita CMD. Command prompt, tugakoresha uburyo bwa command prompt cyangwa uburyo bw'amakomande kugira ngo tubashe guhindura muri format, tubashe gukora ibyo bita MBP, MBPR, MB, MBR. Katurere rero iyo MBR uko twahindura tuyikuye muri GPT. Ni ukuvuga ngo iyi format ntabwo yakomeza kuba twakomeza guformatisha inu zacu kuri form style ngo bikunde. Katurere uburyo tuyihindura rero turagenza gute? Turakanda shift F10, shift F10, shift na F10 kugira ngo tuzane, dufungure command prompt, cyangwa udakanze uburyo bwa shift F10 ushobora gukanda ugasubira inyuma ukajya kuri repair. Hari n'igihe udakunda shift F10, iyi command ntikunda shift F10 biterwa na mashini, ntabwo ikunda shift F10. Amaroko disk menshi akoresha shift F10, ariko ushobora gusanga hari indi shift igendana nayo. Iyi mashini ntabwo shift F10 ikunda, ariko izindi zirakunda. Yereye kugira ngo ngaruke hariya, ndabigenza gutya, ndagaruka hano mbere nk'ugiye kubikansalinga. Nzi hano hari se repair, ndi nkore kuri repair. Nzi hano handitse troubleshoot, hari iyo udakunda troubleshoot. Ariko mpamvu udakunda nanone ishobora kureba tutaza troubleshoot ni magira. Nzi hano kuri, nzi hano handitse command prompt, ahangaha ndahita mbona hano command prompt yanjye iraje izi imeze gutya. Icyo nkora ni kimwe, ni ukwandikamo disk path, akanda kuri enter disk path, igahita ihindura hano. Rero tubona ko handitse ibihite tujya muri path ya disk partition. Tugira hano kuri disk partition, iyo tugeze ibyo amakomandi tugiye gutanga niyo turi buyatangire. Iyo ugeze hano kuri disk path, ushobora kwandikamo list disk
ukareba ama disk ari muri imashini yawe nariho list disk ukakirikaho itubona iziri muri format yacu ya GPT iziri muri format ya GPT hariho iyi hard disk yacu ya disk o 0 disk 0 iri online ariko ifite GPT nibwo ngo ifite format tujya kuyikora muri GPT tukashyira muri MBR kugira ngo tubishyireho rero hari handitse disk part turandikamo select tujya guhitamo ira roko disk ifite ikibazo cyacu select disk 0 itanye dukande kuri enter automatically turahita tubona ya format zitandukanye tukoze select disk kubera ko tugiye kuyigira ko yo kwinda kuri format iriya tuze kuyigira select disk tugashyiraho umubare wayo dushobora guhita twandika nkuko tubibonye hano ko ariyo twahisemo tuze twandika keyword clear nubwo ngo wanditse clear waba ugiye kuyiformata ariko bisaba kwitonda ukabanza ukamenya amadata ushobora guhita uyasibaho neza ukayabura amadata yayo ugahita uyakora yari ariho kuri yo iyi clear iyo umaze kwikirika ugakanda kuri enter akubwira kwihanagura ibintu byose uhita ukora icyo bita convert MBR ni ukuvuga ngo ugiye guhita ugahita ukanda kuri enter waba ugiye guhita uhindura ino hard disk yacu ukayihindura mu buryo bwa MBR ikaba ivuye muri GPT kuvuga ngo hano urabona ko yari muri GPT igahita iba muri format igahita ijya muri MBR ubwo noneho ukabasha gukomeza step zose zo gukomeza guformata zindi zigiye tugiye gukurikizaho ubu ni uburyo bwo gukoresha command prompt noneho umaze kubikoresha bwose urangije uzacu urayisubiza inyuma aho yari igeze hanyuma ukomeze repair ukore ama step akurikiyeho aho wari ugeze ukore startup kuri za step twari tugezeho numara kubikora rero uzahita restarting ya mashini yawe kugira ngo za step zose zo kwinda format bibe buhindutse uze ukomeze step zo guformata uza restarting mashini kugira ngo confirming ibyo umaze gukora ari we dutegereje ko bigiye kuza ana ari aharekano ari kuri kari ku munyasa dutegereje ko iyo dingira kuri operating system bihutse ko na nsize ndi kubutingira kuri flash muri kwibona hano niho flash niho hariho operating system ndi kubutingiraho niyo turi kubutingiraho ntabwo ari cd murabona hajemo amagambo ndahita nkwereka kuri next nkameze install now yes setup is loading nta kim fite ndayihorera ndayisimbuka zitemo mu bwoko bwa operating system ifitemo windows 3.4 bit 3 nta irimo ndashyira mu 3.4 ngireyo ndetse no bwoko bwa operating system ifite ngire next okay nze na accepting step zo guformata zose nzikore ngiye kuzikora mpitemo sinshaka kwa gukora upgrade ndakora is customize urahita ubona ko ya message yacu yahise igarukaho nivuga ngo iri muri format ya GPT hari uburyo rero ubundi ushobora kuyikuramo ubu ni uko iri muri GPT hari uburyo format izamo bikateza ikibazo undi nsanga message nayo ari nayo gito nkomeza neza byako byarangiye bwa buryo bwa gukora clean up hari uburyo bundi bwa kabiri ngiye kubekera hamwe ni video yenda turebe uburyo twabikoramo uri bwa kabiri usanze bikimeze gutya utakoresheje uburyo bwa command prompt cyangwa wabukoresheje nibukundi uzagaruka muri machine yawe
uze muri system BIOS ujye kuri boot option uhindure legacy muri iyi fi uhindure muri legacy reka turebe hari igihe biterwa n'iyo format nanone ko biterwa reka tubikansalinge tujye kuzana kuri repair tukajya muri bwa buryo nawe imbere kako gukoresha command prompt naho kandi shift utwayibonye shift F10 niyo dukunda gukoresha dusubire turebe shift F10 tujye kwikora nidakora ubu byari ahari computer repair ukaba ari uko buryo uyibonamo source cyangwa command prompt nubwo ntacyo bitwaye byose ni kimwe nako iyo message yagarutse ariko nkunze reka nkande shift F10 turebe shift F10 yagomba guhita ifungura iriya window ndahita ifungwa hano ariko ntacyo iyo usanze rero bimeze gutya nta kindi kintu ushobora gukoraho ushobora guhita ino hard disk yawe ikoramo ukongera ugasubira inyuma ukakansaringa ibyo wari ugiye gukora byose ukamera nk'uwuzimije mashine ukayibootinga ukayikorera reboot warangiza ugakanda kuri F2 kugira ngo utagucika ukajya muri system BIOS ugatambika hejuru hariya ukaza ukajya kuri option hano ukabanza ukareba boot option irimo hano uko boot list option ukareba harimo legacy ugahindura ugashyira kuri EFI warangiza ugakanda F10 ugasevinga ugakora configuration y'ibyo yarimo ukaba ubyemeje ko ubisevinze ukongera ukarisetinga mashini ukayireka noneho ikakira kuri ya hard disk tukareba ko ishobora kugenda ugasanga noneho ya GPT yavuyemo kuko duhinduye legacy tukayishyira kuri EFI ibyo nabyo bijya bikunda guteza ikibazo ku buryo ushobora gusanga ugiye guformata mashini yawe ugasanga iri muri iyo option wahinduye option gusa bigakunda ukabasha gukomeza ugaformata ukainstala operating system yawe ku mashini yawe bikarangira iyo bitagenze neza rero urakliniinga byose ukabikwanaguraho kugira ngo ubashe kuyisetinga muri rwa buryo ukakoresha ka command prompt cyangwa nabo hari igihe buhita bukunda reka twongere dukomeze turebe ko tumaze guhindura buso option install now iti utegereza akanya okay nta key mfite ariko mfite key nashyiramo hano nta key iyo windows mfite ndayisimbuka I don't have a key and choose operating system type windows 10 professional next naya kugira next ngategereza kanye ka record disk hano right nyereka ngo nimbyemeze I accept amabwiriza nkayemeza nayemeje ntabwo naharenga ahitamo customize uri tubona ko noneho ya message nta inyeretse kuba ko mindi yo uburyo bwa legacy nikize kuri format yindi noneho yemewe ubu noneho nemewe ku install ibintu ntiriye amadata yange nyabura ariko mbere yo nza gukoresha bwa buryo bwa clear ni guhita mbisibaho ubu nemewe kuba nashyiraho noneho gakomeza ya message nta kibazo mfite kuri any disk ariko hano ko yakari impamvu mayi message nuko ari gato yakatajya operating system ngo ni ma recover partition ntaganga operating system yajya aho ariko ndashaka disk partition iri primary mishyenda reka nshyire operating system kuri iyi ngiyi dufite size ntoya ntacyo